Ndi gutitira. Oh, you don't know. Abanyarwanda iyo batemera bazaba badakunda sinema nyarwanda, baba badakunda iki? Sinema nyarwanda. Imyaka ibaye myinshi umukinnyi wamamaye muri filimi nka Maître Nzovu, muri comedy cyane cyane za Bapatino, wamenyekanye muri filimi nyinshi nyarwanda zitandukanye, azwi n'abantu benshi, uwo nta wundi ni umukinnyi wamenyekanye cyane nka Shitani. Uyu Shitani akomeza avuga ko bagerageza uko bashobojwe kose ngo bakine filimi zo ku rwego mpuzamahanga. Gukora filime ziri international. International. Ziri kuri standard yo hejuru cyane. Ariko ngo burya Abanyarwanda barazanga, ngo bakikundira filimi z'ibiganiro, kandi izo ngizo rwose ntabwo zajya ku rwego mpuzamahanga. Ariko twebwe izo dukora nuko zituvuna, ntabwo baziha agaciro. Akomeza avuga ko mu bushobozi bwabo bukeya bakomeza kugerageza uko bashobojwe kugira ngo batange filimi nziza, ariko n'ubundi ngo Abanyarwanda bakazanga. Mu minsi mikeya rero uyu Shitani yafashwe n'uburwayi bukomeye cyane, ubwo burwayi bukaba bwaramufashe muri ubu buryo. Indwara ndwaye ntabwo ikere ko iba ikeneye imiti. Iyi ndwara arwaye uyu mukinnyi ugerageza guteza filimi nyarwanda imbere ni indwara yitwa hémorroïde, ndetse iyi ndwara akaba ari indwara ifata mu bice byo hasi biriya by'urunero, ubwo ni ku kibuno. Iyi ndwara ikaba ifata mu buryo bubiri: ifata irimo imbere muri rectum, ubwo ni muri wa mura munini uvamo umwanda, ndetse ikaba ishobora no gufata hanze. Iyi akaba ari indwara iza ibyimba, ubwo ni mu buryo bw'ibibyimba, byarangiza bigaturika. Biba byatewe n'uko umuvuduko w'amaraso uba wageze mu kiriya gice cyo hasi ukifunga, byarangiza nyine bikabyimba, umuntu akazana ikibyimba kikanaturika. Ubu akaba ari uburwayi bubangama cyane mu gihe umuntu yicaye. Ngira ngo nawe uri kubibona ko hano abangamiwe cyane, bitewe nyine n'uko ifata aho mu cyicari. Ikindi wamenya kuri iyi ndwara, uko umuntu arya ibiryo bikomeye cyane maze yajya mu bwiherero agiye kwiherera bikamusaba ko yikanira cyane, ibyo nabyo biri mu bimwe bitera nyine ubu burwayi. Ni ibintu byinshi bitandukanye, ndetse iyo umuntu anarangaye ubu burwayi bushobora no kumuhitana. Ndetse akomeza agaragaza ko yagiye no kwa muganga mu minsi ishize bakamubaga, gusa muri iyi minsi akaba yorohewe. Nk'uko twabivuzeho, twavuze ko ari umukinnyi wa filimi ndetse ugerageza uko ashobojwe akigora akavunika bigoye, nk'uko muri kubibona kuri aya mafoto, kugira ngo filimi nyarwanda zizamuke zijye ku rwego mpuzamahanga, ngo ariko Abanyarwanda n'ubundi bikarangira tubateye umugongo, ngo ntitubatere inkunga ngo babashe kuzamuka mu bushobozi, ibyo ari byo byatuma babasha noneho kujya barushaho gusohora filimi zindi nziza ziri ku rwego mpuzamahanga. Iki cyo yakivuze numva avuze ukuri gukomeye cyane. Dore impamvu: uyu Shitani iyo ari gukina filimi, tukareba na ziriya filimi zindi zikomeye cyane za Avengers, za Bagi, za Fast and Furious, za Ramu, za Superman, ndetse n'izindi filimi zitandukanye zikomeye cyane, tubona rwose ibyo barimo bitari byagera ku rwego rwabo, bikarangira tubihindutse, twarangiza tukabarwanya twivuye inyuma, tuvuga ngo mureke kudusebya, tugahita duhindukira nanone tukajya kwigurira za Superman n'izindi zitandukanye z'iyo hanze. Nyamaze iyo dusoje kureba iyo filimi mpuzamahanga nka Superman, tuhita twidoga ati mu Rwanda ubu babuze ububasha bwo gukina agafilimi karenze gakubita, kandi twanze kubasupportinga ngo bazamure urwego. Dore amateka ya filimi za action uko zatangiye mu Rwanda ndetse n'urwego zigezeho. Guturuka muri 2014 kugera muri 2015 hasohotse filimi yitwaga The Ruse. Iyi yari filimi nyarwanda yakubitaga, ariko nyine nk'uko tubivuga, filimi nibwo zari zikigera mu Rwanda, barakameraga ukumva amajwi yo hanze y'abaturage, ukabona edit nayo gusa, wareba muri filimi ukabona harimo abantu bari gukubitana bya nyabyo, ndetse wanahindukira ukongera ukabona umuntu ateye agatebetebe ka nyako. Urebye iyi filimi ya The Ruse wabona ko rwose urwego nyine rwari rukiri hasi pe. Ni nk'uko wagenda ukanyura ahantu hari abantu bari kurwana, warangiza ugakamera abantu bari kwitura hasi, ugapostinga. Gusa intego zabo kwari ukuzamura filimi nyarwanda ngo zijye ku rwego mpuzamahanga, zive muri filimi zijya gusa nka comedy cyangwa se iz'ibiganiro gusa. Hari n'amakuru amwe n'amwe agaragaza ko muri iyi filimi Shitani yari arimo. Abasore b'Abanyarwanda banze gucika intege nubwo izo filimi zagiye zihomba cyane, barazamuka. Muri 2020 bakina indi filimi nabwo irahomba, barazamuka bagera muri za Maître Nzovu, bagera muri za Monster, ariko n'ubundi ziguma kubura views. Kugeza na n'ubu baracyakina izi filimi, ariko n'ubundi bikagaragara ko nta bushobozi bafite bwo kuzikina ku rwego mpuzamahanga. Ndetse bikagaragara ko rwose urwego rwa views byibuze no kuri YouTube nazo zabuze. Ibi byose tugaragaje, urebye kuri filimi yagaragaye nka Deruze za 2015 kugeza na n'ubu za 2026, filimi ziracyajya gusa ku rwego rumwe. Ibi biranagaragaza ko filimi nyarwanda rwose za action, kugira ngo zizamuke zigere ku rwego mpuzamahanga, bigoye. Nyamaze twebwe abakabyikoreye tuguma tubirwanya, tuvuga ngo ntacyo biri byo. Ndabashimiye ababanye natwe muri iyi video, mbasaba ko twateza iby'iwacu imbere, bikazamuka bikagera ku rwego mpuzamahanga, ndetse imahanga bakabikunda babona bikoze ku buryo bunoze. De nitwa Jules Olivier, Imana ibarinde.